Nabyo ndabirambiwe bana, ibi nabyo ndabirambiwe. Ariko ubundi ubona azakwitahiye, azakwigiriye iwanjye, inzu yanjye irakinze, nirirwa nteshwa umutwe n'umwana ntabyaye kuva mu gitondo, njye nirirwa amazi nk'inka, njyewe nabaye inka. Ubu David yanze kuzana Korodina. Korodina ni umwana wakuze mureba, azi kwenga agasururu, ubushera simba mbubura n'akagage. None nirirwaga amazi, ndebera undebere, yambujije kunywera mu birahure bye. Sima kuri noneho kwivugisha. Nakihaye. Bite? Amakuru. Ubwo uri kunywa amazi gute ma? Ntayanywa. Nuko banywa amazi. None bayanywa bate? Inyota igiye kuzanyikira. Nta bushera, nta gasururu, nta kagage, urabona ntazabina? Urimo uranseka nta soni. Nabaye nk'inka nirirwamo amazi. Kubera iki? None nywa iki? Urashaka kunywa iki se ma? Ndashaka kunywa iki? Ariko umukecuru atungwa n'amazi. Sima, ko hari igihe mbizi ko njya nkugurira akabyeri. Ntabwo gaheruka rwose, nawe wabaye nk'umugore wawe. Ubu uheruka kungurira agacupa ryawe? Ngaho mbwira. Amazi ndayanywa mu nda ngo jorororororororo, akavuza induru. Mwakoze madamu. Baradihira bagira ngo harimo ibikeri. Mpamvu mubwira, sibyo? Dore yanambujije kunywera mu birahure, noneho arampitana. Inde se? Aha. Rine nimba ari rine, ntubaze ko ujya umwita. Ngo N'uyu munsi ntabwo urabasha kuvuga umugore wanjye ngo umenye uwo ari Si we. Rine? Siko yitwa? Rine. Yitwa nde? Sitwa Rine? Eh? Yitwa Rine. Nyine. Rine nyine. None se simuvuze? Ariko David, ntukangire injiji nawe, ntukagire mwana. Aha. None se yitwa nde? Mpamvu mubwiye, sibyo? Ibyo bibazo byose ufite by'agacupa, by'amazi unywa, icyo kibazo nagikemura. Yagikemuye ute rero? Ntabyo uramenya. Nabibwirwa nande? Ma, rega ndagukunda. Ndabizi. Ni ukuri. Urabizi Ndabizi cyane rega ntabyo. Ndabizi rwose. Ni uko nyine wumvira umugore wawe ugakabya. Ariko ubundi nta kibazo reka njyewe nagiranaga nawe, umwana wanjye, nta Ntacyo n'icyo twigeze nta tugira. n'icyo nifuza ko Umva rero nkubwire ukuntu nabikemuye. Ukagira inkuru rero. N'umunwa wo N'umunwa kuyibara. wo kuyivuga. Kera ukira ndakwibutse, kera wajyaga uza umbwira udukuru twabaye muri karitsiye, ngaho ko ba Semana, ngaho ko ba Kasiyani, ngaho ukaza umbwira uko byagenze, ariko mwana. Narakoze. Umva rero ko ikibazo Narakoze no nagikemuye. kungurira agatenge, ariko ubutaha uzangurira agatenge gakomeye, kano karoroshye. Umve, umvira. Sima ubitekereza. Zangurira agatenge nk'ibyo ugurira umugore wawe, iwe ko umugurira byiza, nanjye uzangurire igitenge cyiza nzajyane mu misa, sibyo? Ma, ibyo Ariko n'iki warabivuze. ni cyiza. None Ntacyo kibaye nuko Urashaka kubyumva? Nuko ntagira ubimfurira, icyo kibazo. Sinkubwiye ko ikibazo Birananiye. twagikemuye, nagikemuye. Ute? Nakuzaniye umukobwa hano. Korodina? Oya, kandi Umukobwa? Sima, kuki nanjye gutekereza neza ukansubiza inyuma? Ntabwo ngusubije inyuma. Hano si hari undi mukobwa wundi usa n'ikibifu hejuru? Wazanye n'undi mukobwa? Ntabwo abakobwa bizatuma utabyara abahungu. Uru rugo warwujuje abakobwa. Ngaho vuga. Akakwitaho, akagufurira, kuko ejo bundi mwarambwiye, mwaranabonye habamo ikibazo ngo umwe yanze gufura, ngo undi yanze kumufurira. Cyane. Sibyo? Cyane. Rero umukobwa nazanye, inshingano ngomba kumuhereza, agomba kwitaho, ni wowe gusa. Yego. Ngo njyewe? Yego. Uragira ngo umugore wawe noneho azanyicira ahangaha? Aguhora iki? Yego Mana waremye isi n'ijuru. Hey! Urashaka konka, nta kindi rwose, urashaka konka umukobwa wo kugira ati. Ariko mwana wawe, reka tujye tuvugisha ukuri, ni uwo mu miryango se y'intazi? Oya, ni umukozi. Njyewe ukanzanira umukozi umuntu ungana gutya? Nzajya muhemba. Ndanashonje. Ma, urabyumva ute? Uzajya umuhemba? Yego, nzajya Umugore wagerwa ryari? Agerwa akitakita hirya no hino. Noneho WhatsApp, mbere ni WhatsApp, ariko hita ntazongera kuyiva. Ma, ibyo byihorere. Wowe icyo ugomba kumenya ni ukumenya ngo ese nitaweho, nariye, nafuriwe? Nk'uko wari ufite icyo kibazo, hari ikindi kibazo? Azaza ryari? Yaje. Uwo mukobwa yaje? Yaje. Asigaye amwumvisha kweli. Harya ngo nuko ndi aha. Ugatekereza icyo kintu kugeza ubwo ugishyira mu bikorwa utarambwiye mwana. Nk'ubu iyo gukubitana aho muri koridoro nkamufata ngo ni umujura, urabizi ntiyancika, ntabwo yanyu ntabwo ibaze mufashe muri koridoro hariya. Ariko wafata igizamo koko? Njyewe? Ariko uranyibagiwe. Njyewe umujura yigeze kuza kunyiba inka udahari, waragiye ku mashuri. Mba namwumvise. Buriya iyo nanyweye agacupa rero sinsinzira. Amatwi yanjye aba ameze gutya. Hari urukwavu. Acunga yaririye. Umujura araza, numva arasimbutse igipangu agwamo imbere. Uzi icyo nakoze? Naramanutse, sinigeze nambara inkweto, nahise ngenda n'ibirenge. Ndamanuka, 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 mba ndamubonye neza neza ageze mu kiraro. Naragiye bita gucakira, ahita acika, arancitse kandi azi ngo ndamubizi, arancitse da. Navugiye mumufate, mumufate. Abo hirya kwa Gatabazi baba baraje biruka, turamutangatanga, aba araducitse. Ubwo se sinari mufashe? Ati mba ndamufashe. Naramucakiye da. Ubwo rero uwo mwana wazanye, ibaze iyo ducakirana afite nk'inkweto zawe, n'urugero agiye kuzifura, yari guhura n'ibibazo. Oya, nibyo, ntabwo mubeshye reka. Okay. Uwo rero niwe nazanye ugomba kugufasha. Ikindi, ma, uzajya umwubaha, ntukamunanize, sibyo? Njye ntabwo namunaniza reka. Icyo uzajya ukenera gutuma ku muhanda, uzajya umutuma. Cyakoze noneho naba nduhutse, c'est tout, voilà, byibura ntongera gukubitana na rimwe. Byibura namara kabiri nduhutse. Ikibazo ni uko nawe azaza ari umwe, ibyo azamubwira byose nibyo azakora. Oya, namwihanangirije, humura. Kandi yaba wowe ndagukunda nka mama wanjye, umugore wanjye ndamukunda nk'umugore nashatse. Nzabona umuntu umfurira? Yego. Ajya amfurira? Ya, cyane, nta n'umwe ngomba kubura. Ibintu byo kuza numva muterana agapira, aho kugira ngo numve ibyo bibazo byanyu byabaye birebire bintere kuva muri uru rugo, nuko nakemuye ikibazo. Ndakakubura, nusohoka muri uru rugo nanjye nzarusohokamo. Uzamenya nagiye ryari. Yeah, nkubura n'isaha imwe se. Ma. Nkubura n'isaha imwe, mbura. Hanyuma. Oya, ntabwo nabikoze, akanya kabaye gake, yego. Sorry gato, Bujeni. Bujeni. Karame. Ngwino hano. Buriya bose. Isuzanye n'umwe Yohana. Nanjye mu kazi musubizeyo. Subiza hariya. Eh. Dore kandi aho ushyize ese Bujeni? Ndagira ngo bitewe n'ubwo gafite ubwira k'akazi. Si jya uguhamagaye se? Akazi karashira, hari imbwa zikarya. Kandi mushyize hano bose. Buriya ufite ibyondo, unyigikiye ku irangi. Ese we uzi ko amarangi ahindura? Abizi cyangwa ntabyo uzi? Ehe, ntabwo usa nabo umweyo. Akazi bimeze bite? Bimeze neza. Bose ko ndeba barakaye, nicare. Icare hehe? Nicare umbwire nanjye ko kwitaho. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ariko ibyo twavuganye ugomba gukora urabizi? Koza ibyombo, gukoropa, gufura, ariko nuko ntabwo inzugi rero ntabwo nagira ndi mugufi. Ese Eugene, Ubundi ukoze muri comedy, ukoze mu biki koko? Rwose urasetsa, nanjye urasetsa. Umva ibyo ndi kubaza. Yego. Ndakumva. Ibyo twavuganye ugomba gukora urabizi? Kandi Urabikora? wabyumvise. Aha. Twavuganye ugomba gukora iki n'iki. Gukoropa, kumesa, guteka, ehe, ibindi ni ibikira, guteka mbese, ubundi n'isuku yo mu rugo no kugufurira. Nibyo nakubwiye ugomba kwitaho. Nyibutsa, wasanga mba nibagiwe. Niba utazi icyakuzanye, usohoka utahe. Ibyo ngibyo nshobora kuba naribagiwe ibyo wambwiye. Muri ibyo byose se, mu byo mvuze nta kirimo? Ufite mu mutwe hazima? Reba neza do, nta kibazo, ni ukuri. Ariko se bose ko nabonye hano hari abantu babiri banini, bose nzajya mbafurira? Ese urafura umubiri wawe cyangwa urafura imyenda yawe? Ndafura imyenda yabo. No. Ariko ni banini, n'imyambaro bambara biba ari binini gusa. Nabishobora. Hari uwayikuruye muri bo? Ariko kumesa biravuna, uzi ukuntu usigara mvana gutya ameze. None njye ngufasha? Ariko nyine mwakongera amafaranga. Angahe? Kuyo mwamaye muzareba niba nkora neza, ariko rero niba n'undi muntu amafaranga yaba menshi. Undi muntu we? Ese mwari mwambwiye ko ari we na mabuja, hari n'undi munini uhari ahubwo si mama wawe? Ese reka nkubaze, wakubise umutwe ku nzu, byabagendekeye bite? Ntabwo mbizi ukuntu byagenze. Njyewe- Ariko njye mbona nta kibazo mfite, ahubwo mbwira niba urareba mama wawe Njyewe cyangwa ari- ukinjira muri iyi nzu nakubwiye ngo iki? Ahubwo mbwira. Nakubwiye ko umuntu ugomba kwitaho no kuzirikana, ukamenya ko yariye, ukamenya ko yafuriwe, ari nde? N'uriya munini ni mama Uwuhe wawe. munini? Namubonye munini munini gutya ukuntu. Mva muko. Nyine sobanurira, umbwire uwo ari we. Musobanurire, nabikubwiye wagiye he? Erega ni babiri, kandi ntabwo nzi ngo niba abo ngabo babiri, kandi ngomba kubakorera umurimo naje bose. Reka nkubwire bose, ngomba kubikora neza, ngomba kubikora neza, ariko ukanegeka n'uwo ngomba kwitaho cyane kurenza abana. Ntabwo nabikubwiye ukinjira muri iyi nzu? Nyine kukubaza, ni umunini. Waguye ivuta usura byibagirwa. Ntabwo, ndanashonje, ndashonje bose. Ngaho ngaho ngwino urye. Aya, muri firigo harimo inyama. Barambwiye ngo hari ibinyama, nawe narabibonye Boss, ariko Tega hari amatwi. ikintu natinye gukoraho. Tega amatwi. Bose mbwira mbasi nyunze agikoreho. Igiki? Hari akabyere. Unywa inzoga? Ndazinywa. Nase nzaguhishe uzamfate nayigotomeye. Nimba ushaka kunywa inzoga rero. Nzajya nkora akazi kawe neza bosi, byose n'uwo nguwo wariye mu mesere, niminarimba nzagira namutamika ari karye, ariko nanjye nibura n'akantu kangana gutya ngabone, bambwiye ko nta kibazo. Ninde bikubwiye? Si ruguru wandangiye se? Nari nzi ko Rugwiro azanzanira umuntu muzima. Se wandangiye, ariko nta kintu ntwaye, nta kintu ntwaye bose. Umuntu iyo ntacyo atwaye se arabimenya? Si urabona hari ikintu ntwaye? Hari akazi menshi. Umva, tega amatwi. Ndumva ushobora kuba utarabyumvise neza. Mbwira. Niba warakubise umutwe ku nzu, iyo nzu wakubiseho umutwe uyigendere kure. Bose, wivuga nabi, wivuga Wanyumvise? nabi, nakubabaje. Narakubwiye ngo muri iyi nzu harimo abantu batatu. Harimo njye. Njye nkande? Bosi. Harimo umugore wanjye. Mabuja. Harimo na mama wanjye. Nawe ni ukumurera. Ndavuga ngo ujye umuheka, so namushobora. Bose, niba ari batatu uzakabona mama wawe, kandi amafaranga akaba ari make, n'ibyo guteka biba ari byinshi. Hari ibyo uhaha se? Ariko nyine banza umwe, niba ushaka ukajya nawe ukaza uzajya nkanywa. Ese ushyize inzoga imbere? Ariko ukambaye nta kibazo. Tega amatwi rero. Basi se nzakanywa bose, nzakanywa, sibyo? Wateze amatwi ukanyuma. Komeje kugora. Ese uri muzima cyangwa n'ubundi wasinze sha? Umva, umwuka wawe tuzawirukanka, ndi kuvuga gutya wawe tuzawirukanka, ariko unyemereye kugira ngo tutazatsiburana n'agasomyeho, wanyemera niyo kaba ari agafuniko kamwe, nta kibazo, nta kintu bitwaye, akazi kawe Nzajya nyikugurira, nzajya nyikugurira, ceceka. Urakoze, boss. Iki. Ah, ariko boss, ntabwo ndi gusa nabi, urakoze, ahubwo uvuze ijambo ryiza. Yewe Ngaho tuza nyine wumve icyo ndi kukubwira. Akazi nzagashobora. Karubwira mwahoraho mwana ishobora byose, kandi nari mubwira ngo nzazanzanire umuntu muzima, none reba. Ndarwaye. Gusa se warapfuye ahubwo. Ni Umva. umupfu. Tega amatwi: guteka. Gufura. Inyama. Uretse guteka, gufura, yego. Cyitonderwa: gufura no guteka ukamenya ko mama wanjye yariye. Yego, nibyo nabibonye. Uretse gato. Kugaburira, kumenya ko mama yariye, yambaye imyenda ifuze. Ni namuhagira. Mu bintu mvuze harimo kumuhagira. Kumenya ko mama wawe yariye, Aha. kumenya yuko yambaye imyenda ifuze. Aha hari ukoga wumvisemo? Urumva iyo wamenye ko umuntu yariye, no kumwuhagira bizamo. Nzamwuhagira se ubwo? Yego, nibiba ngombwa uzamwuhagira. Ehe, ya mafaranga arabaneje. Araba angahe? Urakuba. Ndakuba n'iki? Naje nzi yuko ari we na mabuja, hazamo n'undi mukecuru ariko ni munini. Nimbyara uzataha. Amafaranga aziyongera. Icyo si ikibazo. Ibyo bintu bibiri urabyumvise? Nabyumvise: kumenya ko yambaye, kumenya ko yariye, ko yari kumugaburira. Sinzabisubiremo. Neza cyane, nta nyota azagira. Nzongera namusubiza kuri ka kantu nguzanye. Akana gake. Akabyere. Ubu nemeye ko nzahugurura isino, unemera ko uzavumbya kandi We nzaba wabisubiza. njyenyine, tuzasangira. Ariko nabonye nawe atoroshye, niba ari mama wawe. Umubonye ute? Sha, ararenze, ni umubyeyi mwiza. Se uroroshye? Ariko ni umubyeyi mwiza mama wawe. Wabyawe n'umuntu mwiza, ariko bose ugira amahane. Wari wabibona se? Eh. Mu gihe uzakora ibyo ntakubwiye cyangwa ibyo nakubwiye ntubikore. Nzanamuheka ku bw'izo mpamvu, ariko akazi nkabone, n'ako kantu ko kunywa ka byeri nkabone. Ubu noneho akazi nagashoboye tayari. Uri umusinzi pe. Ntabwo ndi umusinzi. Buriya tujye tumenya ikintu cyatuvuye inzoka. Ntabwo zirwaye zarakize, arewe. Ubu ntazo urwaye? Reka reka. Ah, barangana nk'utazirwaye koko. Okay, urabyumvise? Nawe ugatayemo. Nabyumvise. Sinzagire nte? Azicwa n'inzara, ntazambare nabi, ntazabura uwamuhetse ku mugongo. Nzamuheka, nzanamugaburira, yewe n'agacupa nzamusomya tayari. Twasubira mu kazi kawe. Ego bosi we, ngende nsome kuri kariya kantu kari hariya. Mva imbere, genda. Bosi, ndasoma akarahure kamwe konyine. Wagiye. Agiye. Nta muntu muzima uza, nta muntu muzima. Akampamagare Rugwiro, arambwira nambwiye kunzanira umuntu muzima, ariko se wasanga wenda ari nanjye wakabije. Ndamwihorera. Ayi, ibi bintu by'abazungu si ndabishobora. None iki kintu kiri kwizunguza. Ego. Ako wa, kazi ko mu rugo karavuna. Ngaho ndeberara. Ibintu by'ibinyabazungu iwacu n'ibihaba. Ni ukurebera mu miyenzi, ugashiduka wageze n'iyo ujya, ugasana. Ega. Ariko ni heza gusa, haba n'ikiryo. Narahakunze njyewe. Ahantu ni heza. Niko bimeze bite? Umukecuru wiriwe. Umukecuru? Njye ntabwo ndi umukecuru. Bakwita nde? Yewe, nitwa Mama David. Mama David. Utuye hano? Ntuye hano, ahubwo se wowe uruwe? Genda, umukozi wanga bazanye. Ese niwe bambwiye? Eh. Ubu wowe uzashobora akazi? Uretse ngurebe. Dore ingano se niyo ikora akazi. Ndabizi se. Cyangwa ni amaboko. Ubu uzi akazi wowe? Eh. None mu Ni umwana. nshingano baguhaye ni izihe bakubwiye? Ibyo bakubwiye gukora Uri ni mama ibihe? nde? Eh? Uri mama nde? Mama David. Mama David. David uramuzi? Hoya. Shobuja yitwa nde? Ntabwo nzi amazina yewe. None waje gukora iki? Niwe bamwita David. None Wowe ukaba mama wiwe. Uba hano nawe? Ntahaba. Eh. Wari uzi ko mba he? Ntari muzi se? Nyine mba hano. Uba hano. Kumbaza iki? Ariko bafite inzu nziza. Si ubujarwa bwabo, ubujarwa bwabo. Nari ndi gukuraho bino bintu biba byarafashe mu ntuza, kubera ko iwacu biriya bintu biba ari byinshi. Nari nzi yuko ndi bubikore uko byiboneye, none hejuru hananiye. Wanze ukantera isekuru ngasekuru. Wowe nkagira nte? Ukantera isekuru. Ibi ni ibitangaza. Urabona muri iki kizungu haboneka isekuru? Nyine. Isekuru wayikura? Ariko nyine mbabarire n'ukuntu. Isekuru, nta sekuru hano bagira rwose. Hoya, wowe ngahagarara nk'aha ngaha ngakora hejuru. Ukagira ute? Uzi ko nagukubita? Hoya, rwose ntabwo ubizi ukuntu mu cyaro bafata abana bakabatumbagiza, bakijyana. Banza uceceke nkubwire. Tubigenze. Mu nshingano baguhaye bakubwiye ko uzajya ukora iki? Si amasuku se? Nibyo bakubwiye byo nyine. Bambwiye amasuku, ngo na mabuja nkamumesera imyenda. Mabuja ni nta mabuja uhari. Nawe uhari? Nta muntu hano witwa. Ko bambwiye se umudamu w'uwo mugabo. Bakubwiye izina rye witwa ngo ni mabuja? Nzi ko ari mabuja, sinzi izina ryiwe, ahubwo bamwitaga. Yitwa Rine. Arine? Rine. Rine. Eh. Ubu ntabwo ayo mabuja ngo Rine. Munsi ibyo ngenda bizi byawe, ibyo birandeba. Njya mubwira ngo iki? Umva rero nkubwire, mu bintu uzakora bya mbere, bakubwiye ko ugomba kunyitaho. Eh, wowe. Wumvise? Ehe. None ufashe umweyo uje kunkubura. Ni uku ngana. Nuko ungana, ni wowe wanganyije. Nzagushobora, baravugaga. Uzampeka. Ubu se urabona nzagushobora? Ugomba kunyitaho. Ubundi urebye ninjye mwana ubaha, uriya mugore ntabyara. Ego, ubu nzaguheka. Ninjira. Gushobore. Ugomba kuzajya unyitaho rero. Mwana kumesera. None wari uzi? Mwana kugaburira, ehe. Ubwo nutabikora urayaka. None se niwe? Dore hano nturayaka. Kabiri. Uragiye. Nzaguheka, nta kibazo. Ntakubwiye ngo umpeke, genda uruhinja baheka. Nzabigenza. Ugomba kuzajya umenya ko nabyutse, ukamenya ko imyenda yanjye isa neza, ukamenya ko nkeneye kurya, nakenera kugutuma sinzahamagare kabiri. Amabwiriza ko akomeye. Nimba utabyemeye rero, Nzaguheka, umesere. Inzira ijya iwanyu urayizi. Ugaburire. Ahubwo se ubwire rero uwo mubosi ase kukunyereka, ntabwo nari nkuzi, ndumva amabwiriza nkagoye. Mubwire aze kukunyereka kandi umbonye. Ariko urakaze, mabuja. Ndakazi se wari wambona? Nutareka ngo tugende, ikindi kandi ntuzajye wumva amagambo ya Rine. Nzajya numva wowe. Njyewe icyo nzajya nkubwira gukora Ubu ngiye aricyo kubishyira mu uzajya mutima, ubu ngiye kubishyira mu mutima no mu mutwe. Uriya mwana uyu mugabo wa ni umuhungu wanjye. Ni umuhungu wawe? None wari uzi ko? Yego rata, ni wowe bari bambwiye. None. Numva se, none se nzajya guhamagara mukecuru? Nakubwiye ngo sindi mukecuru. Tujyana kuvuga ngo iki? Simbizi, wiyaranje nawe wishakishe mu gisubizo. Mu cyaro dufite umuntu witwa Bibi. Ah, nta kibazo. Waryemera? Mukecuru nose ngendaga na nyogokuru. Bibi, umva rero ukuntu bimeze rero, Bibi, none dukundane tube inshuti. Nutaba inshuti yanjye ntabwo uzamara kabiri hano. Ariko uzagire kanirire. Nakubujije kurya se? Wabuze ibyo urya? Umwana wanjye arahaha, afite akazi keza, afite akazi keza, afite Njyewe naje imodoka. none umva se, naje bampa inyama. None ikintu ushaka? Bambaye inyama. Nutanyumvira kwa nyoko. None uriya mugore ibintu azajya akubwira, ujye ubanza Ko nabonye ari uruhande, mwiza se, ni umwana uzumbwire. mwiza. Ujye ubanza uzumbwire. Reka nza nkubwire. Ubone kubikora, kandi ibyo nzajya nkubwira n'ibizajya nuzajya ubona wumva ibyo nkubwiye, ujye ubanza ureke ibyo yakubwiye, ubanza ukora ibyo yakubwiye. Ibyo yambwiye mbyihorere, nkore ibyo bambwiye. Reka nkubaze Ubwo ikibazo. nanyirukana. Uretse nkubaze ikibazo, urumva njyewe n'uriya mugore ari nde ufite uruhare runini ku mwana wanjye? None se kuba hano bamuzanye Byose hano birakureba. Wowe birakureba kuba ndi hano mwaje ku mwana wanjye hari ikindi? Kuhaba. None kandi nawe ubanza utoroshye. Oya. Uzataha vuba nakubona. Oya, Bibi. Umva Bibi, rero we. nkubwire, nagira ngo nkubwire, ikintu cyose uzajya bakubwira gukora, ujye ubanza umbaze. Nzajya nkubaza, nubwo no gukura bino mbyihorere. Nushaka ubireke, ubwire n'indebera imyenda iri hariya uyikore. Ariko ngiye kugarama, ngiye Bakubwiye kunyitaho reka, niyo mpamvu bakuzanye. Ngiye Uriya mugore kwitaho. aranyanga, ntajya amfata neza. Arakwanga? Iyi. Aranyanga. Ubwo nzajya numva amagambo umbwira wowe. Ibyo nkubwiye Ubwo aribyo. ari yewe nzajya yashyira inyuma y'urugo. Ureke nkeretse nabyo mbikubwiye ti nimba yakubwiye gukora bimwe, nibwo uzajya ugenda ukabikora. Ubwo azamemba? Azabuzwa n'iki? Niba uguhemba se agira akazi? Rwaye teretse amabuno hariya. Umugabo wanjye, umwana wanjye niwe ukora. Umva, niba ari ibyo ngibyo nzajya mbikora, urumva, nzajya mbikora, ariko uzajya usomya nanjye. Bitwaye iki? Nzajya no gutuma ku muhanda ujye kungurira agacupa. Ibyo kandi baramwe mu mufirigo babirimo ibyo. Biba birimo, ariko hari igihe ibyo baba bafite bakabikora. Ntabwo ujya ubinywa. Njye nikundira akantu. Nta kibazo. Hano se kaba gahari Ariko kangahe? ntuzamwe mu guheka, ariko nzajya nkoza ibirenge. Reka se, washobora nde? Nawe ntiwishoboye. Toreka ngureka, ahubwo ni ubu ufite ubujerwa nawe ni wowe. Ariko umukecuru ngo njyewe ngo ntabwo ndi umukecuru, ngo hano ngo mu cyangwa ntabwo haba. Umva, uri bibi da. Sinjya kubura akazi kanjye. Mabuja, urabona namaze kumenya gukora ibintu se byo mu rugo, maze kubimenya. Naje numva mfite ubwoba, ye baba we, ariko nibutse ahantu navuye. Ubona hano hari akazi kenshi se bujeni, singufasha? Ntabwo ari kenshi, ariko hano nabonye umukecuru arakaze. Oya, ntabwo akazi, ni igitsure cy'ababyeyi. Eh, buriya se ehe urame ko nayirambitse hasi. Nzana ngufashe, nta kibazo. Buriya rero ibinyabazungu, mana yanjye. Mbona ari inyabazungu. Ibinyabazungu birancanga. Ariko iki kintu gikora iki? Tugitekamo. Bigashya? Ntabwo ndayitekaho uhari. Oya. Mu kanya ndaje ndakwigisha nayo ko bayikoresha. Ariko mana, ibinyabazungu we! Si unange nzabona umugabo w'umukire agira ibi bintu. Ducana inkwi tugaterekaho. Imwe? Cyangwa? Reba nsanze bashyize ku makasha we, noneho twarwana pe. Eh, baba we, mbega! Ko nta mazi atetse se hano? Arahari, ariko ntabwo arahora. Okay. Ndababimenye, maze kubimenya. Maze kumenyera akazi. Ariko hari n'ibiryo koko. Ubu ngubu usigaye numva umutima wanjye utuje, ikisago kitavamo. Oya, iki ngiki ntabwo kivamo. Nyigumishe. Iyi ni isafuriya nyine. Iyi ni isafuriya yego, Musinga wabyaye, uramenye, iyi ni isafuriya. Umukobwa wa Musinga. Yego we, data we! Shera umwana mwiza gusa. None se mupima n'umunzani? Hari imibare y'umunzani ko kitikaragaza. Mwasetse, mwashinyitse, niko muko, harya ngo witwa nde? Karame bibi. Harya ngo witwa nde? Wanyibagiwe? Nitwa Bujeniya. Imyenda naguhaye kumfurira wayifuze? Kera kera cyane. Hanyuma umunsi se? Kuma. Aho nakubwiye kugutuma wigeze ujyayo? Harya wari gukora iki? Ntabwo naguhamagaye ngo uze ngo utume ukagenda nka za hene. Sha, amatwi yanjye menye hari barimo bayiba. Narakubwiye ngo ntukansuzugure, narakubwiye ngo icyo nzakubwira cyose uzacyumve. Warambwiye ngo None ujye utangiye wubaha wumve. kunsuzugura. Hoya mabuja, ndaje ahubwo. Njyanye nyokobuja. Bibi. Soni. Ehe. Ubundi waje gukora iki no? Ariko bibi. Waje gukora iki hano? Barambwiye ngo managure kino gisafuriya, ntabwo nzi ko ari isafuriya. Ngo nde? Uvuze ngo nde? Nuko. Wamutumye kugufurira, yagufuriye, ubu utangiye gushwana n'abakozi aka kanya. Ntabwo ntangiye gushwana nawe, nuko yansuzuguye. Kuki mutuma, mubwira ngo ndamutuma, ibyo mubwiye ntaba ari ibyo akora, ahubwo akaza gukora ibyo ntamubwiye gukora? Ndakubaza, ibyakoze cyarabiyobewe? Ntabwo uzi inshingano? Reka ndavuga, akagakomeza akagakora ibyo ntazi. Byihorere. Mabuja, bagiye kubona umuntu. Ntabwo utume bujeni, nta kibazo, rero ndabyikorera ibyari bisigaye. Ariko uri umuntu mwiza. Ivuye. Be nawe ni uko. Ehe, uri kundeba nabi, reka ngende aho wambwiye. None se bujeni, Eh? bari bagutumye? Ngiye kugenda ahambwira, ndahazi se njyewe? Ntabwo sinzi, yajyaga numa ku muhanda. Kumana. Yajyaga numa ku muhanda, ariko ubu ngubu sinzi ahantu agiye kuntuma. Urebye kuntuma. Ndagutuma aho nshaka. Ni ngombwa. Ngombwa ngo ahamenye se ko ngutuma aho nshaka? Ni ngombwa? Uri gutanga raporo se? None se ibyo None se nyine uri kumubaza ngo bigende? Ibyo yari ariho akora. Aho mushaka kumutuma niho mutuma. Mu nshingano zamuzanye ndimo, wari ubizi? None ntabyo uzi? Yaje Ntabyo kurera. David yakubwiye? Yaje kurera umwana. David ntabyo yakubwiye? Yaje kurera umwana Bujeni. Kuntega amatwi, niba udashaka gupfa ukarya cyangwa gutaha iwanyu ntawe yajya, ujye untega amatwi ibyo akubwiye. Kandi ntabyumvise. So cishwa aho ngaho se, tugende. Ehe. Mama, ababyeyi baragwira. Ngaho chéri ngo yazanye ngo umukozi wo gufasha nyina da, si ko mbana batazashobokana. Umva ko ari ndi mubi da. Umuntu agira inzoka yanga abantu bose. Use nk'uyu mwana bamutukiye iki? Shime jyewe ngo ndi umukazana. Uri waraziribye.